badufashije tukareba ukuntu n'abana b'imfubyi tutagira kivugira twazajya batuvugira natwe tukareba ko natwe twatera imbere kuba ba mukadata batubuza amahirwe yo kuba twatera imbere se cyangwa badufasha ngo natwe twige nk'abandi bana cyangwa kana kwirukana kandi wakaba uri mu bya mama wawe bashakanye na papa wanjye ni gute badutererana gutyo kandi bakadufashije. Nkuko musanzwe rero murabizi, this is Stars TV show. Stars TV show ariko hakiyongeraho Stars Tour. Nkuko mubizi rero kuri Stars Tour uno munsi twatembereye dutembera hano KGL Kicukiro ewana hano twihereje Gahanga ariko ndi kumwe n'umujene kamwakire kuri Stars TV twumve ngo bimeze bite. Muraho turi hano Gahanga nitwa Niyonkuru Janvier banyana amanje kubasuhuza muri Bondesi cyangwa muri Bombone abifuriza umwaka mushya mukomeze mumererwe neza. Rero hagati turashaka kubabwira nagira ngo tuganire nk'umugabo se cyangwa nk'umubyeyi nk'iyaterana nk'umwana ubwo twe nk'urubyiruko twabivugaho iki kubona badutererana tukabaho nabi rimwe na rimwe ugasanga turarara hanze twabuze icyerekezo. Ndabaza nk'umubyiruko se cy'ababyeyi bo babivugaho iki kuba bakoze ikintu batabitekereje bagatererana umuntu n'abavandimwe nta ntibagire n'ikintu bamumarira kandi babona ko abayeho mu bushomeri nk'abana tubayeho nabi mwabitugira hihe nama se cyangwa mwadufasha iki? Nicyo kintu mba nshaka kubaza nkamwe muba mwatuje mutugana mukaza kumva ibibazo byacu. Njye mfite ikibazo cy'umuryango wa famiye umereye nabi ugasanga ubana n'umuntu nta kwiyumvamo ugasanga mubanye nabi kandi nta kintu mupfa ukamupfa bya bindi bya kera nyine by'ababa barapfuye utanabizi nk'abantu b'imiryango baba baraserereye ugasanga babikugarutseho nk'umwana kandi bitakabaye ngombwa umuryango ukakwanga. None mba mvuga nk'umubyeyi nk'iyo ateranye nk'umwana ugasanga naho yakagiye ngo bamufashe naho bamutwara nabi bakamubwira nabi. Nicyo mba mvugira njye wivuga mbabaye kuko mbayeho nabi ariko ndavugira n'abandi bana bara mu muhanda babura ababyeyi ugasanga iyindi miryango yakabafashije ariko banga bigatuma batiga bagatuma batabaho neza. Njye cyo ngira ngo mutuvugireho nk'abavandimwe se cyangwa abantu bamwaje gusanga ngo mwumve ikibazo cyacu mwatubariza impamvu imiryango idufata nabi ugasanga tubuze n'ubushobozi bwo kubaho ugasanga ni n'ahandi umuntu araye hanze abayeho nabi ubwo umuntu yabigenza ate? Birumvikana cyane birumvikana nyine ni ikibazo ndetse birakomeye kuri kumva ni igisebo kwangwa n'umuryango ukakwanga kandi nta ruhare wabigizemo. Erega nuko umuntu aba ameze aba ari Imana yabishatse nyine aba ariko bimeze kandi ibintu biba bizahinduka. Noneho ubwo wowe muri rusange wumva hakorwa iki kugira ngo ibyo bintu bikemuke burundu? Njye mba numva nka leta yatuvuganira twebwe nk'abantu tudashobora kuba twavuga nk'ijambo nk'umudugudu nk'ubu ngubu wenda navuze ati ese ko nshaka kugurisha kugira ntera imbere ako birangira nyine mukadata byanze abyitambikamo avuga ati ibintu ntibyashoboka ngo uwo mwana ngo nimumureke ngo ubwo ngarashanga ko yarya. Ese nk'umwana utagira kivugira akaba abayeho nabi ntago yashaka ukuntu yiteza imbere nawe akaba nk'abandi bana ntirirwa zera hanze se cyarara hanze. Njye nicyo kintu mba mbaza nk'ubu ngubu leta yadufashije tukareba ukuntu n'abana b'imfubyi tutagira kivugira twazajya batuvugira natwe tukareba ko natwe twatera imbere kuba ba mukadata batubuza amahirwe yo kuba twatera imbere se cyangwa badufasha ngo natwe twige nk'abandi bana cyangwa kana kwirukana kandi wakaba uri mu bya mama wawe bashakanye na papa wanjye ni gute badutererana gutyo kandi bakadufashije kuko umuryango n'ubundi abasize papa abari nka mama muri make nubwo abari mukadata. Niyo mpamvu rero mba ngira ngo badufashe natwe dutere imbere
twurire nk'urubyiruko rwinshi mbese muri make badukorera ubuvugizi nyine bimenyekane bigere kure kabisa, natwe turebe ko ibintu by'abana b'imihanda byacika, tureke kwirirwa tuzerera mu nzira twere guhabwa igisebo nyine mu miryango, ahubwo nyine badufashe guhinduka kuko nta rirarenga, nta muntu utahinduka. Turacyari batoya, dukeneye kubaka igihugu cyacu, nta muntu watubangamira cyangwa se waba uturitse n'ahandi hose hanze ngo aze tubangamire kandi turi mu gihugu cyacu. Uwaza wese twamusubiza inyuma se cyangwa twamurwanya. Nta mpamvu yo kugira ngo umuntu akurwanye uri mu gihugu cyawe kandi muri abavandimwe. Icyo ngiye nsaba ni uko leta yaduhuza tukabana nk'abavandimwe, kavatuye umuntu nubwo wenda adafite agaciro nk'akacu ariko tugomba kubana nk'abavandimwe, nta byo kuduterana ngo nuko mama adahari se cyangwa nuko nta papa adahari. Twe dufite ubuyobozi hano mu Rwanda rwose turakomeye, abaturage dufite uburenganzira bwo kuburana, natwe tukabaho neza nk'abandi bana, bidutererana uko biboneye. Igihe cyo nsaba ubuyobozi bwaturenganura, kuko ngenda bwizeye tubayeho neza nta kibazo, nta mpamvu yo kugira ngo umuntu arengane. Kandi ubuyobozi bwavuze ati tubeho neza nk'abaturage, turi umwe, turi umuntu umwe, ntabwo twe dutandukanye, turi abanyarwanda, turakomeye. Nta mpamvu yo kwirirwa umuntu aba ahangayika kandi ngo ni uko ngo wenda mukadata se cyangwa abandi bantu batubangamira ku ruhande. Barumva rero twabaho nk'abavandimwe, apana byo kumva ngo umuntu ngarakize cyangwa abayeho nawe cyangwa nta muntu umuvugira. Njye ntabwo ndi uw'amahanga, ndi uw'u Rwanda, tubayeho neza kandi icyo nsaba ni uko Imana yadufasha tugakomeza ubuzima. ngira ngo murabyumva rero, ni urugamba Nyamuneka, ni urugamba rukomeye cyane, ntabwo byoroshye, ariko muri rusange twese dufatanye dusenge cyane kandi dukorere ubuvugizi kuri buri bantu, tureke ibintu byagera kure.